ni nkuri goye kumenya aho iheru yivuga aho isoreza ibyo isobanuramo hagati ni ibintu bigoye cyane kubyumvisha abanyarwanda yuko ibi ngibi biri kuba kandi biri kubera ku butaka bw'u Rwanda icyakoze koko impanuka itera idateguje ubu ngubu amarira cyari menshi cyane hari imiryango imwe yatangiye kuzima yose irazima irarangira ni nyuma yuko yagiye imanukirwa n'imisozi igatwarwa n'amazi umugabo umugore abana ndetse n'abanyirakuru babo rwose ibintu byagiye biba bibi cyane ubu ngubu mu ntara y'amajyaruguru ndetse no mu ntara y'uburengerazuba amarira ni menshi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame nawe ari gukurikiranira hafi ibijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi bw'iyi miryango ikomeje kugenda ihura n'ibi biza cyangwa se igirwaho ingaruka na bino biza wakomeje kumva abantu bari kuvuga hirya no hino yuko abantu bakomeje kugenda batikira ariko kandi inkuru y'incamugongo no kwibiza n'ubundi guhakira iminsi myinshi cyane yuko bikomeza kugenda biba muri ubu buryo ubwo abadafite uburyo bwo guhunga cyangwa se kuva muri utu duce dukomeye cyane ni ukuri rwose birakwiye yuko inzego zishinzwe ubutabazi zibikurikiranira hafi nicyo abantu bose bari kugenda basabira abantu baba batuye nabi mu bice biri kwibasirwa na bino biza aka kanya turi kuvugana hari imiryango itari kumenyekana aho yaba yarengeye icyakora abantu bayinga yinjije na 29 ubuzima bwabo bwagendeye na marira ni mirogo ni ibintu binagoye kuba wabisobanura reka duhere aha ngaha turebe uko kugeza amagingo ya ibintu byabihagaze ndetse naho ibikorwa by'ubutabazi byaba bigeze n'icyaba kigiye gukwikiraho dore yuko hari indi minsi igera kuri itatu byavuzwe yuko n'ubundi ibintu birakomeza kugenda bimera gutya cyangwa se yimvura ifite ubukana buri hejuru cyane iri bukomeze kugenda igwa muri ubu buryo duhere aha ngaha abantu bagera ku 129 nibo bamaze kumbarurwa yuko bishwe n'ibiza ndetse n'imvura yaraye iguye ikibasira habi umwihariko uturetse kwa Ngororero Rubavu Nyabihu Rutsiro ndetse na Karongi aha ni mu ntara y'Iburengerazuba ariko kandi guverineri w'intara y'Iburengerazuba ni François Habitegeko yabwiye igitangazamakuru cy'igihe yuko ibikorwa by'ubutabazi biri gukorwa kugira ngo hamenyekane abandi bantu baba bagiriwe n'amazu dore yuko bakiri benshi cyane rwose bari munsi y'ibikuta by'amazu ubwo izi nzu zagendaga zirundumurira hasi mu gihe imisozi yazimanukiraga ndetse n'amazi yazirengeraga mu ijwi rye ati yaguye ari nyinshi cyane nijoro ryose ku buryo uturere twa Ngororero Rubavu Nyabihu Rutsiro ndetse na Karongi bagize ibibazo bikomeye cyane twabuze abaturage benshi cyane imiryango ku buryo ubu twaburaga abantu bagera kuri 55 bitabye Imana ubwo ntubaze abantu bakomeretse cyane abaguriwe n'inzu bataranagaragara ubu nibyo turimo kugira ngo turebe abakeneye ubutabazi bwihutirwa mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 3 Gicurasi 2023 guverineri Habitegeko yatangaje yuko abahitanywe n'ibiza bakomeje kwiyongera aho bageze kuri 95 kandi yuko ibikorwa by'ubutabazi nabyo bikomeje ibi nibyo yatangazaga mbere gato yuko tugiye kubagezaho amakuru yuko bamaze kwitaba Imana yakomeje kugenda yiyongera ati aka kanya tuvuga na kandi turacyakomeza gushakisha inzu ku nzu kugira ngo turebe niba nta bandi baba bari munsi y'ibi bikuta ubwo yavugaga ibingibi 95 bari bamaze kwitaba Imana bo mu ntara y'Iburengerazuba hari hariho 14 ba Karongi 26 ba Rutsiro 18 Rubavu Nyabihu 19 na Ngororero 18 ibi mu ntara y'Iburengerazuba gusa iyi mibare kandi yakomeje kuzamuka uko ibikorwa by'ubutabazi bikomeje kugenda bikorwa cyangwa se bigenda bikorwa hirya no hino hari abantu bari bakiri munsi y'ibikuta bari bamaze gushiramo umwuka umuvugizi wungirije wa guverinoma ni Bwana ari mu kubarinda yabwiye itangazamakuru yuko imibare y'abahitanywe n'ibiza mu Burengerazuba barenga 129 abarimo 27 bo mu karere ka Rubavu Rutsiro 26 Ngororero 23 Nyabihu 17 naho Karongi bakagira kuri 16 imihanda myinshi yafunze ariko abaturage bari kugerageza kuyifungura ndetse hari n'ahari kwifashishwa imashini zakoraga imihanda mu gufungura iyamaze kuziba cyangwa se iyamaze kugenda isibira cyangwa se ifungwa n'inkangu guverineri Habitegeko yasabye abaturage batuye ahantu hari gushyira ubuzima bwabo mu kaga kuhava rwose bakigendera imvura yaguye mu ntara yose gusa mu turere twa Nyamasheke Rusizi ntabwo haravugwa ibibazo byihariye ariko ahandi hose abahatuye bagize ibibazo bikomeye cyane nk'uko mwakomeje kubyumva Bwana Habitegeko Francois ati hamwe haguye hakiri karyane nko mu masaha ya 10:00 yari yatangiye kugwa igwa ijoro ryose ku buryo yabaye nyinshi cyane ubutaka burasoma kandi nyine yari imaze iminsi inagwa rwose ku buryo imisozi yari yamaze koroha cyane yagiye imanuka birumvikana yuko yari yamaze kunywa amazi menshi cyane yeguye iri joro ahantu hose imihanda yafunze za Sebeya zuzuye ndetse n'abantu
bantu bagwirirwa n'inzu ku buryo namwe muri kubona mu mashusho. Imiringoti yuzuye noneho amazi akwiye hose asanga abantu mu mazu yabo. Nabwo ari ibintu byoroshye ariko inzego z'ibanze z'umutekano ndetse na ministeri ishinzwe ubutabazi turi gukorana kugira ngo turebe uko abantu bagenda batabarwa ndetse abagwiwe n'inzu bagenda bakurwamo. Kwa mu murenge wa Bwishyura imvura yaraye iguye yatumye urugo rw'umuturage umwe kugwirwa n'umukingo. Mu bantu 8 bari baryamye muri iyo nzu, 5 bahita bitaba Imana. Ni ibintu biteye agahinda cyane. Abandi batapfuye ubu bari mu bitaro bararembye cyane kandi nabo bamerewe nabi. Muri uwo murenge kandi ahazwi nka Pfune hari umuryango inzu yago yaguye ariko babasha gusohoka. Umwana w'imyaka 5 we yaje guheramo ku buryo n'ubu bakigerageza gushaka niba koko ubuzima bwe babutabara cyangwa se niba babasha kumukura muri inzu yahizemo. Mu tundi duce nka Gatare na Nyagisozi muri Rubengera hari urugo inzu yaguye yitana abana babiri mu mudugudu wa Nyarugenge. Ikigo gishinzwe ubumenyi bw'ikirere mu Rwanda Meteo Rwanda iherutse gutangaza yuko Gicurasi muri 2023 izarangwa n'imvura iri hagati ya milimetero 50 ndetse na 200 ikazaba iri hejuru y'imvura isanzwe igwa muri uku kwezi mu bice byinshi by'ibihugu cyacu cy'u Rwanda. Igice cya mbere giteganyijwe yuko imvura iri hejuru y'impuzandengo y'imvura isanzwe igwa henshi mu gihugu, aho igice cya kabiri n'icya gatatu biteganyijwe yuko imvura nk'isanzwe igwa muri ibyo bice by'ukwezi kwa Gicurasi. Imvura iri hagati ya milimetero 175 ndetse na 200 iteganyijwe mu bice by'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu no mu gice gito cy'akarere ka Nyamasheke. Imvura iri hagati ya milimetero 150 175 iteganyijwe ahasigaye mu ntara y'uburengerazuba ndetse n'amajyaruguru uretse mu karere ka Gicumbi no mu majyepfo y'uturere twa Rulindo ndetse na Gakenke. Hateganyijwemo imvura iri hagati ya milimetero 100 ndetse n'150, nayo ni imvura nyinshi ishobora guteza ibibazo. Imvura nkeya iteganyijwe nizagwa ahandi mu gihugu izaba iri hagati ya milimetero 50 ndetse na 75, ikaba iteganyijwe mu bice by'amajyaruguru n'ibyo hagati mu karere ka Nyagatare ndetse no mu majyepfo y'uturere twa Kirehe, Ngoma ndetse na Bugesera. Bice bisigaye by'igihugu biteganyijwe yuko imvura iri hagati ya milimetero 75 ndetse n'ijana na 50. Ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA iherutse gutangaza yuko kuva muri Mutarama kugeza ku wa 2023 ibiza byatwaye ubuzima bw'abantu bagera kuri 60 bisenya inzu zirenga 1,205 ndetse byangiza hegitari z'imyaka mu gihugu hose zigera ku 2,000. Muri aya mezi ane gusa abantu 158 barakomeretse, amashuri agera kuri 44 arasenyuka, imihanda igera kuri 12 irangirika, ibiraro 91 nibyo byangirijwe n'imvura mu gihugu hose muri rusange. Imibare igaragaza yuko ku mwaka u Rwanda guhomba miliyari zigera kuri 200 z'amanyarwanda z'amafaranga y'u Rwanda kubira ibiza. Muri Werurwe na Mata mu ntara y'uburengerazuba babaruye inzu igera kuri 224 zasinywe n'ibiza. Umubare munini ukaba ugaragara mu karere ka Rusizi aho kasinyutse inzu igera ku 126. Imyaka yangiritse yari iri kuri hegitari zisaga 175. Mu myaka 5 ishize intara y'amajyaruguru yibasiwe n'ibiza inshuro zirenga 1,500. Bino biza byishe abantu bagera kuri 201 bisenya inzu zirenga 5,000. Hegitari zisaga 3,000 zatwawe n'umwuzure, inka zisaga 100 n'amatungo magufi arenga 4,000. Ibi byose byarapfuye bihitanywe n'umwuzure cyangwa se n'ibiza byakomeje kugenda byibasira ikirere cy'u Rwanda. Nabwo turibuze gutinda, turakomeza gukurikiranira hafi ibiri kugenda biba mu buryo bw'ubutabazi. Ibintu n'umukuru w'igihugu yatangiye kwinjiramo cyangwa se gucungira hafi kugira ngo barebe niba hari ubugingo bw'abantu bashobora kurokora ndetse n'abagizweho ingaruka n'ibi biza, barebe niba nabo hari ikintu bashobora kuba bafashwa. Abamaze kwitaba Imana mukomeze kuruhukira mu mahoro Imana ibakire mu bayo. Abasigaye turakomeza kubafata mu mugongo, turi kumwe namwe, ntabwo muri mwenyine kandi mukomere. Twebwe twitwa Kigali Line News, ngiye kumva nitwa Rugamba. Imana ikomeze kuborohereza.